inshuti z'Imana rero nk'uko dukomeje kubibabwira turacyavuga igice cyitwa ubwiru bwa Bibiliya. Muzi ko ibice bitatu twarebye ukuntu isezerano rya kera aho ritangira naho rirangirira, ndetse twabonye ukuntu isezerano rya kera ari amategeko 10. Twabonye n'ukuntu y'amategeko yandi y'imbitambo n'imihango n'imigenzo yakuweho, ndetse twabonye n'iryo sezerano uko ryaje guhinduka. Tubona n'ukuntu isezerano rya kera aho ritangirira naho rirangirira, tutibagiye ko twabonye ko n'aya mategeko 10 ari Kristo ubwe ari we yavugaga ndetse ari nawe wayasohoje. Muri iki gice cya kane rero tugiye kuvuga ukuntu isezerano ryahindutse rikaza gusimburwa n'irindi sezerano rishya. Umuhanuzi Yeremiya niwe wabonetse nk'uwaje guhanura ko isezerano rya kera Imana izarikuraho igashyiraho isezerano rishya. Tubibona mu gitabo cya Yeremiya umuhanuzi igice cya 31 tugahera ku murongo wa mbere kugera ku murongo wa 31 nyine, aho Yeremiya yabwiye Abisirayeli yuko Imana izagirana isezerano rishya n'abantu bayo. Abantu bayo icyo gihe bari Abisirayeli. Iza rero kubisohoza muri Kristo Yesu isezerano rirahinduka. Ariko aya magambo Yeremiya yahanuye umwanditsi w'igitabo cy'Abaheburayo wandikiye Abaheburayo Abayuda bakomeje barizeye Yesu, ariko bakomeza kwiringira amategeko no kwiringira imirimo itegetswe n'amategeko. Uyu mwanditsi w'Abaheburayo yaje kwibutsa ano magambo Yeremiya yavuze, maze abivuga muri ano magambo Abaheburayo igice cya 8 uhereye ku murongo wa 6. Aragira ati, ariko none umurimo Yesu yahawe urusha uwabo kuba mwiza, kuko ari umuhuza w'isezerano riruta iryabo, kuko ryakomejwe n'amasezerano aruta yabo. Niwe muhuza w'isezerano riruta iryabo, bande basogokuruza babo. Umuhuza w'isezerano riruta iryabo kuko ryakomejwe n'amasezerano aruta ayabo. Iyo iryo sezerano rya mbere ryinonosora ntihajyaga kuba hagikwiriye gushakwa irindi. Ku gice cya 7 uno mugabo wandikiye Abaheburayo aravuga ngo iyo ryinonosora, mu kuvuga iyo risohoza cyangwa se iyo ritunganya uko ryasezeranijwe, ntibyari ngombwa ko hakenerwa irindi sezerano. Wari ko Imana ivuga ibagaye iti ku murongo wa 8, kuko yavuze ibagaye iti, dore iminsi igiye kuza ni Uwiteka avuga, ubwo nzasezerana isezerano rishya n'inzu ya Isirayeli n'inzu ya Yuda ridahwanye n'isezerano nasezeranye n'abasogokuruza. Urumva ko Imana abo yasezeranaga nabo si abanyamahanga, si twebwe, kuko nari babwiye mu gice cya 3 n'icya 2 yuko abanyamahanga mu gihe cy'isezerano rya kera twari imbwa, twari ingurube, twari abapagani, twari ishyanga ritagira Imana. Tubyibukanye yuko no mu gitabo cy'Abefeso twabisomyemo ko Pawulo abivuga ko twari kure y'Imana, tudafite Imana. Abagiranye iryo sezerano rero ni inzu ya Isirayeli n'inzu ya Yuda, ridahwanye n'isezerano nasezeranye n'abasogokuruza ku munsi nabafataga ukuboko nkabakura mu gihugu cya Egiputa, kuko batagumye mu isezerano ryanjye. Numva nicyo cyatumye Imana ihindura isezerano kuva yabakura muri Egiputa, ntibagumye mu isezerano ryayo, nanjye simbiteho ni Uwiteka avuga. Kuri murongo w'icumi aragira ati, kuko iri sezerano ryo nzasezerano n'inzu ya Isirayeli hanyuma y'iyo minsi ni Uwiteka avuga, nzashyira amategeko yanjye mu bwenge bwabo. Imana ibikuye rero mu buryo bw'amategeko yanditse mu nyuguti cyangwa mu mizingo y'ibitabo, ifasha umugambi wo kuyashyira mu bwenge bwabo, nyandike mu mitima yabo. Ese Imana yakwandika imitima mu bantu, yakwandikamo amategeko gute ikayandika no mu bwenge bwabo? Ibyo ngibyo ntago bisobanutse ku muntu udafite guhishukirwa, ntiyabyumva. Ahubwo ibyo yishuraga kuza k'Umwuka Wera, kandi nzaba Imana yabo, nabo bazaba ubwoko bwanjye. Ntibazigishanya ngo umuntu wese yigishe mugenzi we cyangwa ngo yigishe mwene se atimenye Uwiteka, kuko bose bazamenya uhereye kuworoheje hanyuma y'abandi ukageza kuwukomeye uruta abandi, kuko nzababarira gukiranirwa kwabo kandi ibyaha byabo sinzabyibuka ukundi. Ibi byayishuraga kuza k'Umwuka Wera, kuko umwuka umufite abafite amategeko y'Imana, abari mu bwenge kandi abari no mu mutima. Ku murongo wa 13 uyu mwanditsi akagira ati, ubwo Uwiteka yavuze ati isezerano rishya, ibyo bigaragaza yuko yashajishije irya mbere, kandi igishaje kikaba gikuru kiba cyenda gushira. Urumva ko isezerano rya mbere ryakuweho, ryarashaje rikurwaho, maze risimburwa n'isezerano rishya,
kuko irishya niryo rifite ubugingo, naryo rifite ubuzima, naryo rifite gukiranuka. Irya mbere ryaje gukurwaho risimburwa n'isezerano rishyashya. Isezerano rya kera ryari inyuguti, amategeko 10 yanditse ku muzingo w'ibitabo ari mu isanduku y'isezerano. Iryo ni rya kera, ariko isezerano rishya ryo ni amategeko yanditswe mu bwenge no mu mitima y'abantu bitewe n'uko ari umwuka wera wabizanye, tumuheshejwe no kwizera Kristo. Uko niko gukiranuka kw'Imana no kwamanutse kuza mu bantu, tutabeshejwe n'imirimo itegetswe n'amategeko cyangwa no kumvira amategeko, ahubwo biri muri twe imbere muri kamere y'ubumana yaje mu bizera Kristo. Ibyo byose rero byaje gutuma n'ibintu bijyanye n'ibitambo bihinduka, bikurwaho. Uyu mwanditsi akababwira abaheburayo ku gice cy'ikenda ati ibitambo byo mu isezerano rya mbere ntibyari bihagije. Isezerano rya mbere naryo ryari rifite imihango y'ubutambyi, rifite n'ahera h'isi. Nusoma iki gice cy'ikenda cyose kiragenda kikwereka yuko ibyo byose byaje gukurwaho n'iby'ibitambo bikurwaho, kuko numanuka ukagera ku 8 uraza gusanga uyu mwanditsi avuga ati nuko rero icyo umwuka wera atumenyesha nuko inzira ijya ahera cyane yari itererekanwa. Ihema rya mbere kiriho isezerano, inzira ajya gahera cyane itari yerekanwa ni yihe? Ni muri Kristo. Ku murongo w'ikenda ngo ari ryo ryashushanyaga iby'iki gihe cya none, ubwo abakurikiza amategeko yaryo batura amaturo bagatamba ibitambo bitakibasha gutunganya rwose umutima w'ubitura. Uyu yabibwiraga bakomeje ibitambo, kandi Yesu yaraje Abayuda n'Abisirayeli abereka yuko bitabasha gutunganya ubitura, kuko ibyo hamwe n'ibibwiriza iby'ibyo kurya no kunywa, kuvuga ngo ya mihango n'amategeko ateganya gutegeka abantu ibyo bakwiriye kurya n'ibyo bagomba kunywa, bongereraho n'ibyo kwiyibiza no kujabika by'uburyo bwinshi, ari amategeko yo mu buryo bw'abantu gusa yategetswe kugeza igihe cyo gutunganywa. Ibi twarabibonye niyo ya mategeko y'imihango n'imigenzo yarimwo iby'amaturo, iby'amasabato, iby'ibitambo, iby'abahumanye, ibiribwa n'ibitaribwa, ibyatuye n'ibitatuye, iby'ibya 10 n'iby'amaturo. Ibyo byose byategetswe kugeza igihe cyo gutunganywa. Igihe cyo gutunganywa cyari kihe? Cyari igihe cya Kristo, niwe yaje gutunganya ibintu byose abigira bishyashya. Nayo mpamvu yabibwiye abigishwa be, yarababwira ngo bamubaza bati mwigisha ko twasize byose tukagukurikira, muri Matayo, Luka, Mariko. Arababwira ngo umuntu we ngo mwebwe abasize byose mukankurikira mu gihe nk'iki cyo guhindura ibintu byose ngo bibe bishya. Urumva ni ibintu byose byahindutse bishya. Yesu yarabivuguruye abihindura bishya mu buryo bw'umwuka. Hari iby'amategeko, hari iby'imihango n'imigenzo, hari ibyo gukiranuka, hari ibintu byose yarabihinduye, byose abihindura bishya. 11 ngo ariko Kristo amaze kuza ahinduka umutambyi mukuru w'ibyiza bizaza, anyura mu ihema ry'irusha rya rindi gukomera no gutungana rwose ritaremwe n'intoki. Ibyo ni ukuvuga ngo bitari ibyo mu byaremwe ibi ngibi. Iki gitabo cy'Abaheburayo nugisoma kiragenda kikwereka ukuntu ibintu byose byagiye bihindurwa, ndetse nusimbuka gato ukagaruka ku gice cya 7 umurongo wa 12, urabona ibyo witwa Melkisedeki yasuraga Kristo, yari ishusho ya Kristo uzaza. Ariko nusoma neza kuri 12 ibyiza no kwasoma Abaheburayo byose, igitabo cyose cyakwereka difference iri hagati ya Ancien Testament na Nouveau Testament. Kuri 11 umwanditsi akavuga ngo nuko nimba gutunganywa rwose kuba kwarazanywe n'ubutambyi bw'Abalewi, kuko mu gihe cyabwo aribwo abantu baherewe amategeko, niki cyatumye bigikwiriye ko undi mutambyi abonekaho mu buryo bwa Melkisedeki, utavugwaho ko ari mu buryo bwa Aroni. Arabaza nawe ikibazo, kuko aba bari Abayuda badisikasingaga cyangwa bajyaga impaka n'abari mu buntu. Abereka yuko ibyo byose biringiye by'amategeko n'iby'ubutambyi bagikomeje ntacyo bizabamarira, kiretse nibamenya ko Kristo ari we mutambyi mukuru, ndetse ari we mategeko yo gukiranuka, ari we babiheshejwe no kwizera, atari imirimo y'amategeko. Niki iki gitabo cy'Abaheburayo kibivuga. Yasobanuriraga Abayuda b'intagondwa banze kuva kwizima bakagenda bazana impaka zo gushaka kwizera Kristo no gukomeza imihango y'abakera y'abasogokuruza. Hano hepfo kuri 12 akavuga ngo nuko rero ubwo ubutambyi bwahindutse, nicyo gituma n'amategeko nayo akwiriye guhinduka.
abantu benshi rero ba muri kino gihe ukwizera guhari abantu bakomeje za systeme cyangwa se bwa buryo bwo kumvira amategeko y'inyuguti ntibamenya ko amategeko yahindutse. Uyu mwanditsi arabyerekana yuko amategeko nayo akwiriye guhinduka. Nayo mategeko yahindutse ni amategeko amwe y'isezerano rya kera 10 yakuwe mu nyuguti ashyirwa mu buryo bw'umwuka. Mwuka wera yaje ku muntu, amategeko y'Imana arakwinjiyemo no gukiranuka kwayo mu bwenge no mu mutima. Ariko ya mategeko y'ibya 10 n'amaturo n'iby'imihango no kwikeba ibihumanye n'ibidahumanye, ibiribwa n'ibitaribwa, ibinyobwa n'ibitanyobwa, ay'ubutambyi, ay'inka, ay'abagurano n'ibindi n'amasabato, ibyo byose byaje gukurwaho igihe Yesu yabambwaga. Twabibonye mu bindi bice twabanjirije mu gitabo cy'Abefeso. Paul arabishura yuko ibyo byose byakuweho, ndetse n'uyu mwanditsi aravuga ngo byari byo mu buryo bw'abantu byategetswe kugeza mu gihe cyo gutunganywa aricyo gihe cya Kristo. Ariko iyo dusimbuka no kuri 18 ukomeje uraza kumva aho Paulo avuga iby'amategeko. Uyu mwanditsi w'Abaheburayo avuga iby'amategeko, bishoboke ko ari Paulo wakavuga ngo nuko rero itegeko rya mbere ryakuweho kubw'intege nke zaryo n'umumaro muke, kuko amategeko atagize icyo yatunganije rwose, ahubwo yari ibanze ry'ibyiringiro biyaruta biduhesha kwegera Imana. Numva ko hari amategeko yakuweho kubw'intege nke zayo, kuko yari ibanze ry'ibyiringiro yatubanjirije kugira ngo aduhe ibyiringiro bizaduhesha kwegera Imana binyuze muri Yesu Kristo. Kandi ubwo bitabaye ari nta ndahiro, dore Abalewi bahawe ubutambyi ari nta ndahiro, nyamara iyabuhaye uwo yararahiye imubwiye iti Uwiteka ararahiye kandi ntazivuguruza ati uri umutambyi iteka ryose. Icyo cyatumye Yesu aba umwishingizi w'isezerano rirusha rya rindi kuba ryiza. Murumva ko ari amasezerano abiri, rimwe ryasimbuye irindi, irishya ryasimbuye irya kera. Irya kera n'imihango yaryo n'amategeko yaryo byakuweho bisimburwa n'isezerano rishya ryo mu mwuka, ari ryo rya Kristo. Niyo mpamvu ibyanditswe bitubwira ngo abayoborwa n'umwuka bose nibo bana b'Imana. Ntabwo ibyanditswe bivuga ngo abayoborwa n'amategeko nibo bana b'Imana, kuko tuzibwira ubw'amategeko. Amategeko nayo yaratandukanye muri Bibiliya. Harimo amategeko y'inyuguti ariyo mategeko y'Imana 10, harimo amategeko yo mu buryo bw'abantu ariyo mategeko y'imihango n'imigenzo n'andi mategeko, harimo n'itegeko ry'umwuka wera ariryo rizana gukiranuka. Rero abantu benshi ntago bazi itegeko ry'umwuka wera, ahubwo bazi ya mategeko 10 n'amategeko y'imihango n'imigenzo. Niyo benshi abiki gihe bigisha, ni nayo bagenderamo, ntibamenye itegeko ry'umwuka iryo ari ryo. Itegeko ry'umwuka rero rimenywa n'ufite umwuka wera, ariko utamufite ntabwo ashobora kurimenya. Nitumanuka gatoya tugakomeza mu gice cy'ikenda nyine tukagera ku cy'icumi, igice cy'icumi tukagera epfo ku gice cya 8, ngo amaze kuvuga ibyo ngo ibitambo n'amaturo n'ibitambo byokeje n'ibitambo by'ibyaha ntiwabishatse kandi ntiwabyishimiye, aribyo bitambwa nk'uko amategeko yategetse. Ahera ko aravuga ati dore nzanywe no gukora ibyo ushaka. Akuriraho ibya mbere gukomeza ibya kabiri. Uko gushaka kw'Imana niko kwatumye twezwa tubihesherejwe nuko umubiri wa Yesu watambwe rimwe gusa ngo bibe bihagije iteka. Ikibazo abantu bakwibaza ni iki? Ni ibiki Yesu yakuyeho bya mbere kugira ngo akomeze ibya kabiri? Yesu yakuyeho iby'isezerano rya kera n'imihango yabyo n'ibitambo n'amategeko yabyo mu buryo bw'abantu nayo mu buryo bw'umubiri, kuko byari bishaje, kuko bitazanye gukiranuka. Kandi ibyo ngibyo ntibyari bifitwe abanyamahanga, byari bifitwe n'ubwoko bw'Abisirayeli gusa nk'uko twabivuze. Ibyo yazanye rero bya kabiri natwe abanyamahanga twabyinjiyemo, ariko twe ntitwabyinjizwamo mu buryo bw'umubiri ngo tujye dutamba ibitambo, ngo tujye dusabwa inka, dusabwa ibya 10, dusabwa amaturo, dusabwa imihango yose, dusabwa ibiribwa n'ibitaribwa, dusabwa ibinyobwa n'ibitanyobwa, ibyatuye n'ibitatuye, ngo twinjizwe mu mategeko y'amasarato n'ibyo utambye. Yesu yatubereye umutambyi muri byose, atubatura ububata bwari bufitwe n'abayuda bw'amategeko y'imihango n'imigenzo, aduha twebwe umudendezo twari kure, atwinjiza mu isezerano riduha freedom, riduha uburenganzira bwo kuba muri we tudafite gukiranuka duheshwa n'umuhate w'amategeko, ahubwo dufite gukiranuka duheshwa no kwizera
tubiherewe ubuntu, nta kiguzi, ntacyo twasabwe, ntacyo twatanze, ahubwo twumvise tukizera, tugaca bugufi, tukisobanukirwa ko turi bari, hanyuma tugahabwa uko gukiranuka kwa Kristo. Nguko uko isezerano rya kera ryaje kurangirana n'ibihe byaryo, hanyuma abizera twebwe twinjizwa mu isezerano rishya ari ryo rya Yesu Kristo, bitubatura ububata bw'amategeko n'imihango n'imigenzo. Wambaza uti none se kuki muri kino gihe abantu batangishwa ibya 10, batangishwa amaturo mu nsengero, byatewe n'iki, byagenze bite? Ibyo sinabisobanura aka kanya, ariko ndi gutegura inyigisho zivuga ku by'ibya 10 n'amaturo n'inkomoko yabyo, naho bituruka, n'ababizanye, n'ukuntu byacengeye mu itorero, n'ukuntu ari byo abantu bashyize imbere babirutisha itegeko ry'umwami Yesu Kristo. Ariko ntararangiza kuko topic y'ibya 10 irihariye, ntago nayivuga kano kanya nifatanije n'ibi. Icyo nshaka kuvuga nuko mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, igice cya 15 tuhasomye neza, duhita tubona ukuntu abayuda b'intagondwa bashatse gukura abanyamahanga mu buntu bwa Kristo, bashaka kubazanamo inyigisho z'amategeko ya Mose. Nzabigarukaho nitujya mu by'amaturo n'ibya 10, ariko nasaba ko waza gusoma igice cya 15 cyose, ukirangize ugeze mu gice muri icyo gice nyine ugeze ku murongo rwa 30, urahita ubona impaka zabaye hagati ya Paulo na Barnabasi n'intagondwa z'abayahudi bagendaga inyuma y'intumwa zagendaga zigisha, bategeka abizera ko bagomba gukebwa, bategeka abizera ko bagomba gusubira mu mategeko ya Mose. Impaka ziba ndende. Paulo na Barnaba babitwara i Yerusalemu ku bakuru b'itorero bari 3, Petero na Yohana na Yakobo, babatekerereza iby'ubuntu Kristo yakoreye mu banyamahanga. Maze Petero aravuga ati, murazi yuko ari jyewe umwami Imana, umwami Yesu yabanje kunyereka ntuma ku munyamahanga Koroneliyo, ndababwiriza ubutumwa, ubuntu bw'Imana bubazaho, bubakira umwuka wera, batabiheshejwe n'imihango n'amategeko bya Mose. Byose amaze kubivuga, maze Yakobo nawe afata ijambo arababwira ati, dushingiye ku byo mwene data Petero atubwiye, nta wundi mutwaro tugomba kwikoreza abanyamahanga atari umwe gusa, nuko birinda kurya ibiterekeshejwe, ndetse bakirinda gusambana n'ibinizwe, ntibiyanduze n'iby'isi, ahasigaye murabeho, kuko Mose afite abigisha amategeko ye mu masinagogi buri sabato. Nuko intumwa 3 zakemuye ikibazo cy'amategeko yashakaga kwivanga n'ubuntu mu banyamahanga, maze urwandiko ruroherezwa kugira ngo bene data b'abanyamahanga bagira umudendezo, batazanamwo amategeko yo gukebwa, ibinizwe n'ibindi, kuko Mose yarafite abafana biwe, Kristo nawe yaramaze kuronka abafana biwe. Ntabwo ibya Mose rero byavangwa n'ibya Kristo, kandi Mose ntabwo ashobora kuvuguruza ibya Kristo. Ababivuguruza bakigisha cyane ibya Mose n'amategeko ye, no kugira ngo bishakire inyungu, bishakire indamu, kuko icyo gihe cy'ubuntu bwa Yesu byagaragaye yuko inyungu zari zibonetse ku bafarisayo zari zitangiye kugenda bahomba ibitambo baryaga by'inka n'ihene n'intama, bahombaga amaturo, bahombaga ibya 10, byabonetse ko bari gutakaza inyungu zabo, bituma bashaka kujya guhangana n'intumwa, kuko icyo gihe kwitanga kw'abantu ntabwo kwari kugiturutse mu mategeko bigishwaga, ahubwo kwitanga kw'itorero rya mbere ry'abanyamahanga baguhishwaga n'imbaraga z'umwuka wera yateraga imitima y'abantu gutanga, n'imitima ibikunze bibavuyeho bibaturutseho, ariko atari agahato k'amategeko n'iterabwoba na intimidation no kubumvisha yuko nibadatanga bari bube bibye Imana cyangwa se batubahirije amategeko cyangwa bacumuye ku Mana. Nuko itorero rya mbere ryabohotse, maze abayuda bo barabyanga, bashaka kuzana impaka zo guhangana n'abigishwa ba Kristo.
ariko abigishwa ba Kristo bakomeza ubuntu no kwigisha abanyamahanga itorero rirakomera, abayuda nabo bakomeza imigenzo yabo ya Mose n'amategeko, ariko bigaragara yuko itorero ryakomeje kudomina rigira imbaraga nyinshi ibimenyetso n'ibitangaza kuko byari by'ubuntu, abandi nabo bakomeza iby'umubiri byabo by'amategeko n'imihango. Ariko nyuma y'ikinyejana kimwe byongeye biragenda birakwira isi yose kugeza amagingo aya, itorero ryamaze kuva mu buntu ryinjiye ahubwo mu mategeko, babivanga n'ubuntu. Kandi Yesu rero yabivuze ko ntawafata umwenda mushya ngo awutere ku kiremo gishaje wacikagurika, nta n'uwafata vino nshya ngo ayishyire mu mifuka ishaje yameneka. Ibyo byose byari kugaragaza yuko ubuntu n'amategeko y'inyuguti bitavangwa, kandi isezerano rishya ntabwo barivanga n'isezerano rya kera nk'uko twabibonye n'amasezerano abiri atandukanye. Rero kwari kugira ngo mvuge ku by'isezerano rishya n'irya kera, ariko isezerano rishya nzaryinjiramo ubutaha ku gice cya 5 twabonye isezerano rya kera rirangirira, ubundi bwira utuziga n'ubw'amategeko nayo uko agiye atandukanye, amategeko y'abantu, amategeko ya Mose, amategeko y'Imana, itegeko ry'umwuka, aho byagiye bikora n'ukuntu byagiye bitandukana. Ubu butumwa rero mwabugezwegaho na Pasteur Bahati Laurent mu gihugu cy'Ubuholande, umwami Imana abamira umugisha. Mwabugezwegaho na Pasteur Bahati Laurent mu gihugu cy'Ubuholande, umwami Imana abamira umugisha. Mwabugezwegaho na Pasteur Bahati Laurent mu gihugu cy'Ubuholande, umwami Imana abamira umugisha. Mwabugezwegaho na Pasteur Bahati Laurent mu gihugu cy'Ubuholande, umwami Imana abamira umugisha. Mwabugezwegaho na Pasteur Bahati Laurent mu gihugu cy'Ubuholande, umwami Imana abamira umugisha. Mwabugezwegaho na Pasteur Bahati Laurent mu gihugu cy'Ubuholande, umwami Imana abamira umugisha. Mwabugezwegaho na Pasteur Bahati Laurent mu gihugu cy'Ubuholande, umwami Imana abamira umugisha. Mwabugezwegaho na Pasteur Bahati Laurent mu gihugu cy'Ubuholande, umwami Imana abamira umugisha.